abantu bagire neza. Ndashaka ndapataje akantu gato, ndashaka ndabibutse yuko muri runo rugendo habamo ibintu byinshi bigoye kandi rimwe na rimwe ducika intege, ariko ntabwo ntucike intege. Hariho za Yeriko, hariho ibihome bya Yeriko imbere yawe, ubirebesheje n'amaso ubona bikomeye, n'abarinzi babyo ubarebesheje n'amaso n'abarengeye imbaraga zabo. Ariko ikintu ushaka ndakwibutsa namara kubwira ngo yaguhamagaye niyo kwizera. Yosuwa abwira Mose na Kalebu arambwira ngo Yesu nubwo umunsi w'amakuru ameze gutyo, ariko ntabwo ndakwibutse ati nimba Imana itwishimiye bariya bagabo tubonye tuzabajya nk'imitsima. Yeriko habamo abagabo b'ibigatanya, abagabo bakomeye, hari n'ibihome byubatse bikomeye, ntabwo bari bafite ubushobozi bwo kubisengera, ariko hari ikintu kimwe gusa cyabashoboje, aricyo ngiye kukubwira, ni obeissance cyangwa se kumvira iby'Imana yavuze. Imana yabwiye Yosuwa ngo muzazunguruke inshuro 7, kandi muzazunguruke mucecetse mutavuga, rimwe ku munsi, ariko ku munsi wa 7 muzunguruke inshuro 7. Ikintu cyari giteye ubwoba nuko inshuro ya mbere nta nuko higeze haba nyamugigima, inshuro ya 2, inshuro ya 3, iminsi 6 irashira, ku munsi wa 7 inshuro ya mbere ntabwo byigeze binyeganyega, inshuro ya 3, inshuro ya 4, inshuro ya 5, ariko ku inshuro ya 7 ngo Yeriko yararidutse. Hari igihe bisenyuka bibanje kwata imigaga, ahubwo byararidutse, cyamye cika hasi, aho umuntu wese yarageze niho yinjiriye, habonetse inzira hejuru y'ibihome. Amen. Ibihome byararyamye, Abisirayeli barabanyuramo. Nabona kubwira ngo ntucike intege. Ibyo ureba, hari igihe wabona umugore washatse akumereye nabi atakumva, umugabo washatse nuko, abana nuko, ariko nabona kubwire humura, hari Imana izatembagaza Yeriko yawe. Icyo bikora, wumvira ijambo ry'Imana. Ijwi ry'Imana rirakubwira buri munsi, nutaryumvira ubwo Yeriko izoguma ihagaze, ariko nuryumvira, muri ibi Imana yakubwiye harimo ibyatembagaza Yeriko. Humure, ushikame. Ikindi, wishaka kumenyekana, wishaka ko abantu bakuvuga, reka Imana ikuvuge. Yesu yabwiye intumwa ngo ntimwishimire yuko amadayimoni yabumviye, ahubwo mwishimire ko izina ryawe ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ni ukuvuga ngo ibyo ubonesha amaso nibyo bito kuruta, ni bito, igikomeye y'icyo Imana yaguhamagariye gukora, cyangwa se kuba. Cyo gituma nabona kubwira